Mama we, ma, mama we, ma ndapfuye, ma nabara ndapfuye. Niki waye iki mwana wa? Yemwe tera ni munabara umwana wanjye arapfuye. Komera nyine gakwire ba mu buzima. Umuntu agomba kugira kuba intangarugero mu bandi mu kandi gace kose, ugahinga cyane ugakora. Cyane umukungu ujumba buriye mfite ibintu mitungo hatari. Aha kwa kungu ujumba ujye bimeze. Rega ni ukuri kw'Imana umwana wanjye ameze nabi. Aha ku mwana wawe ni wowe afite ubuzima bwe mu ntoki zawe, mbabarira ngurize amafaranga. Ni wowe jise kandi ahubwo se wowe uri mu biki? Uyu ni mukuru wawe. None se nyirade usigaye uteretana n'uwo musaza? Ubu se urabona kano karangiye nakwiteza. None se muri gupanga ibiki? Asa wowe uyoboye ko yari umukire nagira ngo anyihera akazi. Cyakora ibyo ntabwo bindeba, reka nigire gusenga n'umuntu akazi ibyo ngibyo birakureba kwe. Ntabwo yatwumvise Imana yakoze. Uzi ko yatwumvirije. Ntabwo mukuru wanjye yatwumvise. Ntabwo yatwumvirije cyaho yahungezwe. Niyakira umva se umva gahunda rero ukumva ahubwo reka nkwereke. Kamwongera n'akandi gacupa. Ariko nyiradende ni ya gahunda. Kennedy we kuko muhamagara ndebe ko phone iri. Oui. Allo. Kennedy uriya se ko nahageze? Ndi kubona ari ahantu hari ibyapa byinshi, hari n'urusengero rumeze nk'urw'abasilamu. Sawa nyine tebuka nahageze. Sawa. Uraho neza? Uraho mwana wa. Ewe. Nari ngukumbuye. Twaraburanye pe. Urakoze. Urakoze kunsura. Ni karibu se. Ni karibu cyane. Umeze ute se? Ndashima Imana. Umeze neza. Sinaherukaga ino. Ariko ndabona ntacyo ubaye. Ndumva nagukumbuye cyane ariko nawe umeze neza. Nanjye ndimo ndabona biri kuza. Mu minsi iri imbere byari bimeze nabi ariko ubu ngubu nta kibazo. Turashima Yesu tumeze neza pe. None se murumuna wawe bimeze bite? Se we ntajya nampamagara. Murumuna wanjye majije no kumurambirwa. Kubera yuko ibintu arimo arakora ntabwo bisobanukiwe ariko urumva ari mu bintu by'amatiku wagira ngo sinzi ibintu yirukankamo. Niba yarabaye umukomisiyoneri w'amasambu, niba komisiyoni ibiki ntabwo mbizi. Arakora ibiki? Nibaza niba mbana na murumuna wanjye, niba ejo hari ibindi atazakora tukazahera mu rugo. Wari wambwiye ngo ushakire inzu uze kubamo, nari nayikuboneye rero sinzi. Kubera gutinda ku mihanda, abanyamujyi ntabwo bahagarara ku mihanda. Uriya rero naje ahanganje kumukuregera kubera yuko nabonye ari kwivanga mu bintu by'amasambu y'abandi, kandi urumva ko nimba mbana nka murumuna wanjye ni ukuvuga yuko ejo haramutse havutse ikibazo ni njye baza bareba umwanjye tubana. Ubwo ngubwo naje kumukuregera ngo naza uzamuhane nk'umubyeyi ko njye mubwiye nta kintu abasha kumva. Yego. Umukomisiyoneri mu mirima y'abandi? Ntabwo nzi ibyaba arimo. Iryo shyano se noneho ibyo ngibyo atangiye ni ibiki? Gusa uzamuhane pe kuko ibyo arimo ntabwo ari sawa. Nagera mu rugo uhita umubwira aza aha ngaha ndebe ko ndashaka kuvugana nawe. Ndamubwira nugira amahirwe akemera wenda ari buze, ubwo nataza nabwo ntacyo narenzaho. Umumbwire. Ni ukumusengera gusa. Umumbwire aze kuza kundeba avugane nawe, mwumve ibyo ari byo muhane, turebe ko ibyo bintu ya. Uri kureba aya makampani yose ari hano. Naye boss wanjye bisanzwe yose arimo stage ushobora gukora nyine byose ibyo ushaka byose birimo. Ahubwo urumva wowe wahitamo iyihe kampani muri aya ngaya. Yose ni amakampani agiye atandukanye, urahitamo iyihe kampani muri aya ngaya. Aya ngaya yose ni amakampani ya boss wawe. Kandi na boss wanjye kandi okay, iriya ni nziza rero. Uzi impamvu? Iriya kampani nanjye niyo nirirwamo isaha n'isamba nyirimo, niho nkorera ubundi. Nta kibazo nyine iriya bariho tuzajya. Hari ikibazo ubwo ahubwo rero akantu nashaka kukubwira. Si wabonye iriya nzu wambwiye ngo ngushakire izajya ubamo? Nari natekereje yuko Ahantu mba naba nasa nk'uhavuye cyangwa se mo kimwe wowe ukaza ahantu uba cyangwa nkaza harakuyanze nagushakire ukazajya ukibana. Uzakomeze uba aho usanzwe uba, nanjye nyine ugenda unyereka aho ngaho, aba ariho nzajya mba nta kibazo. Wowe uba ukwawe nanjye Oya, ariko ndumva ngiye ku bwanjye ntacyo byaba bitwaye, waza nta kibazo, tukabana. Kwibana nta kintu bintwaye. Ase sinavuye mu cyaro nkunda ubundi byagenze bite? Ndabizi, ariko nyine ukomeze wibane nanjye Ubwo nkomeze raje wibane. Disi abanyakigali bahite bakuntwara. Ya. Ntega amaso ndebe. Nta kibazo, nyine tugende uhanyure. Nabi cyane. Mwarake, wiriwe? Iriwe neza. Umeze ute se? Ndaho. None se ejo ibintu naba naraganiraga na Tera wabaga bikumvise? Tera ari muri ryari? Ahantu watunyuze wajya gusenga se ntabwo watubonye? Ntabwo nababonye, njye nari ngiye kwisengera. None se gusenga bivuga ko amaso yari yahumye? None se nimba nari ngiye gusenga, ko gahunda yari yo kujya gusenga ari kugenda nkontorora abantu bari mu muhanda n'abari hehe? Ako mbwira nimba waranyumviye. Nta kintu numvisije. Urabimisha? Ntacyo numvishije pe, nacyumvishije nabikubwira. Sawa, nimba yaranyumvishe nimba utarananyumvishe byose bizagaragara, ariko ushatse wambwiza ukuri hakiri kare. Ariko se ubundi reka mbanze mubaze, ubundi ibintu burimo ni ibiki? Ko twaje nawe tuje gushaka akazi warakabonye, ko njya mbi kajya gusenga nagaruka sinusanga aha, ukaza usanga aha ngaha, uba uri mu biki? Icya mbere ni amafaranga. Wari winjira mu rugo ukabura icyo kurya se cyangwa icyo Reka nkubwire ngo uhane bizakugwa nabi. Ntigisha umukomisiyoneri uririrwa uteye intambwe mu masambu y'abandi, ariko uriya mukire wishinga. Icyo nshaka ni amafaranga, ibindi bizaza nyuma. Uzabibona udatinze, ntibizakugwa amahoro mwana. Umva nkugire inama. Amaso aberaho kubona. Nyamara ushaka unyumve nkugire inama, mwana wanjye, biriya bintu urimwo ntacyo bizakugezaho, bizakugeza habi. Nibimpa amafaranga se icyo nazaba nyiragezeho ni iki? Nta mafaranga ariya arimo, ahubwo harimo urupfu. Mukuru wawe yarabimbwiye. Baba nyiradende we.